7 0 what is beat on the track. Mfite inkuru zo mu buto, n'ubu mvuga ndi mukuru. Nahoze nkunda umuziki kuva kera nkiri muto. Numvaga YouTube isoja ku makanka mvuze none mago nibona duwiga Tuff Gang yaje twiga. Yeah. Yaje twese ko butumwa yatubwiye iby'imperuka, gusa ibyabo ntimumbaze. Tuff y'ubusi ya kera, Tuff njye singiheruka. Niko ko kazi mugwaze mu by'ukuri barazimya nabyo. Tuff nta YouTube, bose niga barazimye. Kwanza reka mve kuraba, tuvuge muri rusange ku basane bazamani. Bamwe ntibakibaka iby'iwabo hashya, ni kugirwa icyo bazira. Bayoyomye ba sweet bagutuza boro zose bahabonye, batuma naga umuziki gusa bwacya nkarushaho kumva nkunze uyu muziki. Hey, bandi nuko karafashwe miliyoni kuri konti none baretse umuziki. Hey, ngenza apfa nkora umuziki, mpamvu intera kubivuga nuko rap ariyo mpano. Nabyirutse numva rap, basa niba yari benshi, beat zabo, style zabo bashishura inshuro nyinshi. Nabonaga ari nk'umwanda, ngeze nigeze mbikunda. Bamwe bigize Shakuru n'amazina bitwa Pac, ingirwa abana za Tupac, Paxson nuko yaje. Hey. Iratari nka Minaj wari Buda batu Chains. Check. Twibuke ibihe bya kera, tunengemo n'ibigwari. Adams yari ikigwari yishe umuziki nyarwanda. Twibuke ibihe bya kera, Sunday night zigishyushye, radiyo tutikunze, TV station ikirimo. Icyo gihe byari biryoshye, nari muto nipowera kuri TV nkabirora. Tega amatwi mwana muto, guha inkuru z'umuziki. Nzanye inkuru k'umuziki, naguha inkuru z'umuziki, nzanye inkuru k'umuziki. Wow. Tega amatwi mwana muto, guha inkuru z'umuziki. Nzanye inkuru k'umuziki, naguha inkuru z'umuziki, nzanye inkuru k'umuziki. Tega amatwi mwana muto, guha inkuru z'umuziki. Nzanye inkuru k'umuziki. Hey, naguha inkuru z'umuziki. Wow. Nzanye inkuru k'umuziki. Hey. Mfite inkuru inasekeje y'Abarundi bikakaje badisinze Abanyarwanda biyita abantu badanje, gusa ikintu cyambabaje nuko ntawabasubije. Wow. Bifesi kana gato ntikiruru ntandukanye n'izo ntama ziyoyoma zikagutwa zigakwama. Mikrofone uzayifate tujye bwite ngo nshakaze kuri speed ngo usaraze. Hey, usaraze bikorwaze, nkwigisha ko tubigenza, umenye ko ndikizigenza. Hey, kwifata urasa abasaza bo mu Rwanda utanarusha, umenga ugwaye igifukunyi. Mbivuze no mu Kirundi kugira ngo uhiyinyishe, umenye ko mfise ubumenyi. Hey, hey, Bifesi kana gato ntandukanye n'Abarundi widoga hungwira ikingi. Hey, Abarundi njye ntabwo mbanga, rap yanyu niyo nanga kuko mbona nta buhanga, nta burambe mu guhanga. Kwanza reka mve kuraba, tuvuge muri rusange ku bapeti b'iyi minsi. Hey, abana b'iyi minsi rwose bagusetsa, wanasara bashishura Riderman, Bushali na Kapiropi. Ninde wababwiye yuko rap ari ugukora swap? Wow. Hey, ugomba kwikorera ibyawe, style yawe yihariye. Eminem nem nem gutuba nka Eminem, dusabe Imana Emmanuel reba neza yaje kubafata hit y'ubuginga n'amaji yaramamaye. Twibuke ibihe bya kera, abakobwa muri muzika bose bitwaga ba Miss. Hey, Miss Jojo na Chanel byatangizwaga na Miss, ababire bakarangizwa n'inyuguti kose ya G, Lil G, Neg G, Cool G, n'ama G, Lil G, Cool G, Neg G, n'ama G G. Tega amatwi mwana muto, guha inkuru z'umuziki. Nzanye inkuru k'umuziki, naguha inkuru z'umuziki, nzanye inkuru k'umuziki. Wow. Ntega amatwi mwana muto, guha inkuru z'umuziki. Nzanye inkuru k'umuziki, naguha inkuru z'umuziki, nzanye inkuru k'umuziki. Tega amatwi mwana muto, guha inkuru z'umuziki. Nzanye inkuru k'umuziki. Hey, naguha inkuru z'umuziki. Wow. Nzanye inkuru.